Salama bro, kiri gute? Umva se, nsanga kuri kaga cafe hahandi mani, iri ikintu nkubwira. Yo. Ah, what's up? Fresh, man. Fresh kabisa. Iminsi myinshi. Ntago ari ukubura no kubera ubukene nanjye dore nibwo baba bwatumye nisha. Ntago ari ukubera ngiye tu. Uretse amakuru yawe mwana. Umva server. Yes boss. Birano man. Yego boss. Fata iki? None sura fata iki dore wanyabaje ntiwambira. Sawa boss. Kandi ubanguka. Bikorera uzungu man. Banguka kandi. Nshimishije mbona nakubwiye. Zo hamwe cyane nakwereka kuri chat. Sesha abana bawe ko mbamenyere wewe wigize mu squad. Asante sana kabisa. Asante sana. Sawa. Ngaho ugere tugiye ikintu dukena turakubwira. Sawa nta kibazo. Ariko bro utambutse amana. Ai kandi wabaye. Yabize ubwo ari wewe wabona wirakaje. Ko nabaruki. Sheila se. Reba ari nani. Uyu ndamuzi. Ndabizi nawe yakuriye indobo dore ko wajya ngo wabonye isoko ricuruza indobo. Kumanza kugira ibigambo wajya ngo ni pobe. Wajya ubanza ugatega amatwi ukabona kuvuga ibintu by'ubucucu nk'ibyo. Tongera ibyo bintu uvuze. Wongeye twabavu. Nyine yajya ugabanya ibintu by'ubucucu. Ronari reka ibyo tubyibaho. Komeza story ya Sheila ngo meze. Nyine mwana dore cyane ndakubwira. Ubundi na Sheila tumeze uko. Ubu ni Sheila shushu. Ndumva ari neza none. Ubundi nanjye nari naguhamagaye mani ngo kintu naguhamagaye nashaka kugura na baby wanjye. Mushasha? Reka. Arari mwana reka mpamagara ahubwo wewe muhure. Ari ribisi. Nta kintu bitwaye ahubwo dore igitekerezo. Reka nanjye mpamagara uwanjye. Uri hano tuganira. Wewe mpamagara. Ndakumva mani tabizura kumbuye kandi nanjye nuko nabuze ukonza ntundenganye nikarantayinga ariko iminsi uyihorere kuki wangana ubwo rero uragenda uriburisha kukomasha niba wikendi yose bari banyurana ntabwo gupanga ashaka ariko bana akeka ubwira ubundi ubu badasha nawe byahise bizima baby si bizima irungu riragatsindwa irungu ni ryinshi ndakumva mani ndabizi urakumbuye kandi nanjye nuko nabuze ukonza ntundenganye nikarantayinga ahubwo se uva tuzamukireze ariko ni ukuri kwangana ni ubwana bubi sibyo ntabwo ari uko yashaka tuzabihindurira maze ariko iminsi uyihorere uko byagenda izashira ntajya nkihamagarira kumara irungu izo wanjye ariko nimubona urukundo ruzatangira gushya amagambo yazavugwa sinzi yuko azashira hari ubwo mba numva ni gupfa irungu riragatsindwa irungu ni ryinshi ndakumva mani
nkuzaniye agakiza Nabanza ni agashyushyu. ubwo wishakiye Sandrine ese twakira iki nayo ni agashyushyu. Seriveri ese ni njyujyu kana amata ushabure wa maso ubundi mwana akantu tukamare takabyo boss we seriveri Yes. wajyane nawe ibikorwa byawe kugenda ubisi Shera amakuru Amakuru ni meza. zo fresh nase ko mutuje cyane arabura iki asa abonye nese anene shibanye nakubwira amaso gatoya ambwira icyo wumva ndumva uri hafi yanjye umutima mu wawe Sando. Uburyo bwacu Wow, ndawibutse telefone. washabanza tukawukina. umukino Ni umukino twakinaga dutomboza habaho tombola. Wari uwo kuvugisha ukuri cyangwa se umuntu akagutegeka ikintu ukagikora. ako kanya Atarimo kubeshya. ahubwo umukino numva ari mwiza Tumukine se mu birenge. Okay, twatangiye. oh shit iki wakoze ukiri umwana aka kanya ubu ngubu uri mukuru iyo ukibutse kigusetsa ikintu nakoze nyiri umupetsi niyo umunsi we nyibutse kinsetsa sibyo ko bitanarenze n'ubundi nigeze kwiyumva nubwo bagiye ndaburya barangije baraza imigati twasizanuriye ndabwira ati yanura yawuriye kumbi imigati yari yansigaye hano imba yawuriye se bayiterera ntabwo batugira yitwa reverade none ko tubona ibintu hano ku mubiri by'umugati niwe wawuriraho hagati baba namufashe mwana ibintu byanyu ko byavuze subiza icyo kibazo we undi utaye kumbaza Ese bebe mubeze. Ese nkundira iki? musubiza ikintu mukundira se so just ukuntu uteye gusa tu you know you mean you are what to me oh so nakwemeje man akwemesha karaga merci twakomeje komeza kera mubase Sando. Ni cyo kintu wakora twiga high school. Kumva urasetse. tubwire Nawe nene bajama. Okay. Shamba. Rero. Bigeze kubwira umuhungu ko mukunda. Shamba. Arankatira. Aramakanira ko. reka dukine n'abandi bajya bagisha yosha Aha. Samira. Ikibazo cy'amatsiko. Wigeze uca inyuma
boyfriend Samara reka ino game tube turangije si byo ahantu igeze yanabishye ayo makuru ugomeze yiganiriza ntadusubize ibi yaguteze reka banza nsubize ese shanera wigeze guca inyuma boyfriend wawe ahubwo se waba warabikoranye nawe mbese ko umubazo babikoranye kandi utigeze abyemera iki reka dusubize umukino uzi ukuntu usobanura Okay. urabuzi niba uzi ceceka ntitubona abikoze Kimarara